Mwongeye kwirirwaho abadukurikiye. Ino ni YouTube channel ya Green Ferry Music. Ndi kumwe n'umuntu hano, ntabwo mwari mumuherutse, yitwa White Monkey. White Monkey, bimeze Yo, bite? Amakuru ni meza, nta ribi. Ah. Uherutse gukora show muri CB yitwa Unirap City, abantu bayakiriye gute? Ndakeka ibintu twakoze muri Unirap City ni ibintu byari bishimishije. Ni show ndakeka ari iya kabiri nari nitabiriye yoruganijwe na Green Ferry. Byari byiza, abafana twabahaye ibintu twari dufite, nubwo umwanya tubanye muke, ariko twabahaye ibyo twari dubafitiye kandi ndakeka barishimye. Yeah, ukeka barishimye. White Monkey, abantu bakuzi mu ndirimbo na Skank Nation. Ubu urimo urakorera ibikorwa byawe he, White Monkey? Ubu ngubu White Monkey bamutegereze muri Green Ferry, ari gukora ibikorwa byinshi bitandukanye, agarukanye imbaraga nyinshi cyane zidasanzwe. Ariko Skank Nation ni family, turacyari kumwe, uretse ko tutari korari, ariko turacyakorana nyine. Prime arakora ukwe, nanjye nkakora ukwanjye, tugahuza, birakomeza biba byiza. Tubitegura ibintu bishimishije byinshi kandi. Bitegura ibintu bishimishije. Duhuriye kuri studio kuri Green Ferry Music. Hari ikintu waba ugiye gukora, bimeze bite? Hari ikintu kiri mu gikoni, ndi kumwe na Nganji. By the way, na ubu ngubu nje kurikodinga indirimbo ya kabiri. Tubafitiye akantu k'indirimbo nka zingahe, ni nka ka EP ngiye gukora kanjye nka White Monkey, bazakabona muri Green Ferry hamwe na Nganji. Yeah, hamwe na Nganji. Hari kantu wadukubitira kuri ako kantu wakoze? Ngo hora hora, ibyo nge nkora ntago ari tombola, inyandiko niyo yazanye indwara y'ibyorezo nka Ebola, nongeyeho n'ikindi nzanye amagambo ari bola, nataka mziki wangu uvuke Rwandan border, boom star nka sida sida, yeah man. Yeah, White Monkey. Yeah, ndagushimira cyane, nizera ko urugendo rwawe ruzagenda neza muri Green Ferry Music kandi ibintu bikorwa bikagenda byiyongera cyane. Bizagenda neza kuko abantu turi kumwe duhuje umugambi, duhuje ibitekerezo, turashaka gutera imbere, umuziki wacu tukawuvana ku rwego rumwe tukawugeza ku rundi rwego. Abantu mukurikirana Green Ferry, ni kuri YouTube channel yacu nka Green Ferry, musubscribinge, ibintu mujye mubikurikirana, bizagenda neza. Nkuko wahita bivuze, ni ugusubscribinga, ukalikinga, mukashyigikira umuziki nyarwanda, kuko turi hano kugira ngo tubahereze ibintu byiza. Urakoze cyane. Green Ferry Music. Green Ferry Music, YM.